Reaction yawe ni iyi mbere yuko tuza kwinjira mu byabaye mu mukino nyirizina Liverpool gutsindwa n'ikipe ya Manchester United kuri uyu mugoroba. Reaction yanjye ntago itandukanye n'ibyo ku munsi ejo twari twabiganiriyeho generalitsaga mvuga nti uyu mukino ntureberwe mu ishusho yuko amakipe ahagaze muri iyi minsi. Amakipe yose atari yakageze umukino atsinda. Ariko iyo cyageze igihe cya classico, iyo cyageze igihe cy'amafinali, iyo cyageze igihe cy'amaderby, ni minota 90 n'inyongera yayo uko wayiteguyemo yayiteguyemo arushundi nicyo gikonta. Ntago bikonta nguko yarameze n'ibiki byose. Ntacyo babisobanuye rwose. Twanasobanuraga ku munsi w'ejo ko buri umwe afite impamvu yo gutsinda uyu mukino. Twarimo tuvuga tuti duhereye ku ruhande rwa Liverpool, igihe yatakaza amanota imikino itatu yose igashira nta manota ibonye, nta promesse itanga, tuvuga tuti baba kunzi ku munsi wa mbere batubwiraga ko nta concern. Ndatekereza ko batangira kutubwira ko concern ihari. Urebye ku mbuga nkoranyambaga, niba mu Rwanda batari concerned, abo kwa Liverpool ahibaho bari concerned. Turimo tunavuga tuti ikipe ya Manchester United munsi yatakaza aya manota nakakandi kari gasigaye gahishaho kuri iyo crisis karavaho, birasaduka byose, birabaruka rwose, biraza gusandara byose. Ariko kandi tukavuga tuti by'umwihariko ku rundi rwa Manchester United, gutsinda uyu mukino ni kuri starting, ni ukongera gutangira bundi bushyiseso, ni ukwibagiza imikino ibiri na performance iri hasi ivuyeho, ni ugutangira k'umutoza mushya abereka ko yambariye urugamba nubwo byaba bitaramera neza ijana ku ijana, ariko atiteguye kubasuzugusa no kubataba mu cyaha. Yego. So ku mugoroba rero minota 90 n'inyongera yayo, Ten Hag yamize umuntu rwose. Amanota bombi bari bayakeneye atatu, kuko nta wari wakabonye amanota atatu kuva shampiyona yatangira. Ariko n'umutoza ari ikintu yahinduye yavuze na nyuma y'umukino reaction ya mbere. Navuga n'amagambo akomeye nabonye Sky Sport avuga ati nyaboneka ubutaha nyuma y'amacu ugeza ayo magambo hari ukuntu amugenda uyakatinga attitude. David, niyo twatsindwa niyo twatsinda abantu bitwaye gute ku mugoroba? Nibyo tuvuga tuti Martinez yagaragaye nk'umuntu nk'umunyamange, niko namwisi uyu musore. Wabonaga ko Manchester United abakinnyi ku kibuga bari bari tayari no kuvuga ngo akaguruka hacikira, ariko tukabona intsinzi kuri uyu mugoroba, ni ikintu gikomeye. Ya nyira ngo uwari umukino wa gatatu, ariko imikino ibiri ya mbere yo nubundi yari yinduru. Buri yaje umuntu ashobora kwibaza ati kuki induru nk'izi ziba zimeze gutya, ni ukubera stati yawe. Koko ku ekipe nk'izi ngizi ntibiba byemewe. Izi ni ikipe zifite amateka na fan base na kiritiri iremereye cyane ku buryo impande zose nta mahoro bashobora kugira. Urumva ziba zifite isi yose, zifite abantu bazwi, ziba zifite abazikinnyemo, nibo bahora hariya bavuga. Aba bantu urumva ko ntibashobora, urumva ibintu bihari hariya. Akina umupira kera nta muntu wari uzi ko Gary Neville ashobora kuvuga kuriya. Mugabo aravuga bwana. Urasanga ama studio yose nabahakinye buzuyeyo, nabaha nabatoza handi nabari hirya no hino. So ni ikintu kiba gikomeye cyane ku buryo ni institution udashobora gufata uko wiboneye, cyangwa ngo utoze uko wiboneye, cyangwa ngo kiyobora uko wiboneye, bigugwe neza. Pressure abari nyinshi cyane kuva ku mutoza kugera ku mukinnyi. So mu gihe cyashize rero Jalike, aba bakinnyi ubona bakinnyi umupira hariya barimo n'aba ba Patrice Evra, abandi bose ni bagenda bakubwira bati iyo tubarebye bariya bakinnyi bamwe nta mutima bafite uri bujye gukotana cyangwa bakina uko tubibona bikwiye. So icyo kintu rero kiza ati tidwa mutoza yavugaga niko kuri, kubera ko muri gihe ngo tumaze n'igihe tuganira kuri iyi ekipe twavugaga iki ikijyanye n'aba bakinnyi n'uko babona ibintu n'imyumvire yabo. Izi kipe rero ntago rimwe na rimwe ziri bukwemerere, ntago rimwe na rimwe ziri bukwemerere, kuko nk'ikintu twamaze kubona ahangaha kamere ku mutoza wabo uyu nguyu. Yego, uyu mugabo biragaragara yuko afite byinshi mu mutwe amaze kubona, ariko yanze yirinze kwirinda kugira icyo abwira abantu
arashaka kubikora guza mujye muyibona ko yabikoze kuko niba usubiza amaso inyuma ku myaka ye kuri kontra afite bigaragara ko akazi arimo yakabonye ariko ntashaka kujya hanze kuvuga cyane hari ibyo abonera hari akavuga ati ndaza gufata icyemezo nyuma ariko ntawe yabiganirije bitandukanye n'aho yasimbuye kuko ari umugabo ajye kugenda we yavugishije ukuri n'intoki yayishagura byibuka ntacyo yayishaga kuko umuntu nakubwira ati ngiye nkurikije abantu bakinnye mbona imyumvire yabo n'imyitwarire yabo yego iyi kipe birashoboka ko wanagura abakinnyi 9 kandi nunakurikira neza ukareba niyi windiraza kurangira barindwi bagezemo iyi windo yonyine bivuze ko wa musaza ibintu yagiye avuga harimo kuri ubu ngubwo bwa reflect ukareba kubera ko numuhanga mu kubaka amakipe kumenya abakinnyi bakuye kuba bakinnyi by'umukeneye gukina none by'umwari ku mupira ugezweho uburyo ukinwa ukeneye character runaka z'abakinnyi runaka ariko siko nanone ngombwa ko ibintu byose bishyira ku karubanda urakoze cyane iyo style yuri ariko kiravugaga ubu nibwo tukibona kwari ukuri so bakina jo na Brentford Manchester United abakinnyi bayo birukanze birometero 95 n'ibice 6 aba Brentford baza kwirukanka ibirometero biri mu 100 n'ibindi difference Fredinaka difference yari birometero 13 ngo ibi ni bya match ibyo byose urabibona ya ni Brentford Brentford birukanse 95 n'ibice 6 so difference byari metero 13 na metero 108 na metero 108 uyu mugabo nta muntu agishije inama bose yabateye message arababwira ko mu myitozo bakeneye umunsi basanzwe bagira day off match ari kwa gatandatu ku cyumweru karakaruhuko ababwira ko ejo nta kiruhuko gihari baraje arababwira ati imibare banyoherereje baturushije mobility baturusha no kwiruka bakora n'ibiki byose imyitozo y'uyu munsi nuko mwiruka ibyo birometero kugira ngo bihwaniremo twishyure ideni ry'ejo ndashaka ko twishyure ideni tugatangira ku wa mbere ubundi bushya baraje barabyiruka bose batanu ha uvugisha urabwira tejo n'imyitozo isanzwe iyo ni message ubutanze ejo bundi nkurikira ku kigana Talk Sport kirimo n'uyu witwa ngo ni Darren Bent wakinnye akimara kubona kiriya kintu yavuze atari ko nyamara uno mugabo katurebe kuko tumaze imyaka tubona bisa nkaho batoza bamwe babembereza bikarangira aribo babizize nyamara mu kambo yitwa Roy Keane akavuga ati ibyo bikinnyi biri hariya byirukanisha abatoza amanywa nijoro ni ikibazo gikomeye kuri kano kantu wenda kataza kuza kugenda gutya kuri ducaho gutya David kari kuri screen z'abadukurikiye wenda kuri YouTube Castare nyuma yuko abakinnyi barushijwe ibirometero 13 na metero 108 ku mukino wa Brentford aho icyo bisobanura kuri uyu mugoroba birukanse bose hamwe ibirometero 113 n'ibice 78 bakora sprint 155 nk'ikipe nk'ikipe sprint 51 kurusha ikipe yose yego ya Liverpool yego urabyumva bo birukanse ibirometero 110 banerushije kilometero 3 na metero 100 nka ikipe ku mugoroba icyo nicyo kintu yitsagaho uburyo twakinye cyangwa se uko wagaragaye urakoze cyane ibi rero ni ukuvuga ngo habayemo icyo bita imihindukire muri attitude kuri approach y'umukino uko umutoza yifuza ko umukino yego noneho rero nyiri kuri uyu mutoza nyine namusozaho umutoza wese abazwa n'abanyamakuru cyangwa press conference ati ushaka gukina gute style yawe ni iyihe ibyo nibibazo dusanzwe tubaza yego yarayisobanuye ko yifuza gukina muri decision nini cyane yagiye anafata yaje abanza kuraho ikintu cyitwa ngo ni kapiteni arasubirana Harry Maguire kuko urabizi ko twagiye gutangira sezo ariko ikibazo umuntu wese yibaza bamwe batimukura abandi batimureke ikibazo cya Cristiano Ronaldo biragenda gute ati ari muri plan zanjye ngewe zabataka nta mukinnyi utsinda ibitego nkabiriya urekora gutyo so nkundi mugabo wese sibyo situyo tugiye muri sport ushobora kuba hari ibyo wateganyije ukabivuga imbere y'abantu ariko ntibikureho kuba umugabo nanone kubiterura ukabijugunya muri puberi kubera ko ibyo wabonye bidahwanye n'ibyo watekerezaga okay
wowe uri umukinnyi nakubonye ariko hari ibintu nkeneye kuba defensive nkeneye kumeka siremereye nkeneye mobilite nyinshi cyane ni experience so nge mfite jeunesse muri Martinez ngenda muzi ariko we nka capitaine nkukeneye iyo leadership communication ya backline yose inyuma ndetse ku buryo hari yamenye umfite muri deruri inyuma birakunaniye mobilite yawe iri slow sinyibona urova ndetse na aggressivity yawe ntayo mbona ntago ngarukira mu kibuga so umutoza nyawe ufata decision urimo na rimwe mushobora kutemeranywa kano kanya ni nayo impamvu urakoze cyangwa ngo turebe kano kanu urumva kuko umugore kuri decision yo kubuzifata umugoroba no akazi ubundi ku buyobozi dore ko bano ba entrepreneur bo hanije usanga bararenze no kuvanga ni umutoza coaching eh usanga ari manager w'icyo w'institution jado manager umuyobozi ahari ahangwa arangwa no gufata ibyemezo amasaha atatu mbere yuko umukino utangira kuko bafite n'abantu baninjiramo nabonye bari babaye naka box bashobora gukoreramo kuko no bafite right iyo gutangaza no mikino Sky uyo twese nabandi dutureba imikino yose n'amashusho ya Sky Sports na BT niwe bazanye information ko hari Maguire na Cristiano Ronaldo baraza kuza kubanza ku ntebe amasaha abiri imbere ya match amasaha abiri imbere yo amasaha atatu kuko yari amasaha abiri imbere yuko haza lineup iri official icyo ni cyemezo gifatwa n'umwentraineur ubundi ukitega ko critique y'ujyo fata cyemezo nk'icyo ngicyo kuri match ikomeye kuruta izindi mu gihugu cy'Ubwongereza niho kapiteni agomba kugaragara n'umukinnyi Cristiano Ronaldo abagomba kugaragara gufata icyo cyemezo kuri Erik ten Hag wabibonye mu gute wabyakiriye gute impunga mu byo bayingana yaravuze n'ibyo nayo bavuze iriya ni institution abafana mwibwe mufana ikipe iriya ni institution ni ikigo sasa rero ariko buriya ikigo ikigo niwashaka igihugu niwashaka umuryango ibyo bintu byose kugira ngo bikomere akenshi ntago bicungirwa kuri konti akenshi ntago bicungirwa ku masaha kugihe bimaze akenshi bishungirwa ku ijambo ahangaha iyo turivuze ahanini abantu bumva ibya politike bakumva itorero bakagira n'ibiki ijambo bita indangagaciro indangagaciro ni igena attitude imyitwarire y'umuntu ubarirwa muri icyo kigo ubarirwa muri icyo gihugu ubarirwa muri uwo muryango nkuko rero David yabikomojeho Manchester United yakunze kugira abantu cyangwa se abatoza ikunze kugira muri iyi minsi na abatoza baza bagatwarwa n'ubunini bwa institution bakumva ari icyo cyabayobora gusa ariko ntibitse ku kintu kirere mantere cyitwa indangagaciro kandi si indangagaciro gusa ngo nazo zirahinduka nazo zijyana n'igihe ntabwo wagumana ibya kera ngo bigumane uko bimeze uko ngo nazo zirevuriwa ukagira ibyo ugumana ariko ukagira icyo ubihinduraho nk'umuntu witwa Solskjaer yazanye indangagaciro za Manchester United ariko mu gihe yayikinnyemo ananirwa update ku updating ngo bijyane n'igihe umusaza Van Gaal yaraje ku ruhande rwe nk'umutoza ukomeye akumva ko akomeye na institution ikomeye azana iby'igitugu ntibyamukundira Mourinho yeshuwe kubera ivuze izi ni institution abaziramzemo bazitoza kugira ibanga nibyanduye bikameserwa imbere yego icyo nicyo cyamunaniye we na ba wundi Rangnick nicyo cyabananiye uyu nguyu rero ni umugabo ufite ikintu kijyanye ubundi watekereje ko kifitwe n'abantu b'imyaka 54 ikintu bita shock absorbing ntago bibuza garimeza kuvuga ibyo ashaka ntago bibuza na Perse Morgan bakunda Ronaldo yes. Kutabyakira mutoza wicaza Ronaldo ku mukino nk'uyu ugashyiramo ngo Antoni ngoze cyane Antoni Maranga ntago bimubuza critique ntago bimubuza kuvuga ko byacitse ntago bimubuza nibiki ariko aho byapfiri yarahazi no kumukubikosora ntawagisha inama kandi ntari butange amatangazo ntacyo ari bubabwire icyashinzwe ni kimwe gusa
numubaza uti kubera iki hari Maguire arakubwira ati ni kapiteni wa ekipe amuryameho amusigirise numubaza uti Cristiano Ronaldo ati sindabona umuntu uri committed mu mwitozo atari ku bindi byo byo kuvuga ngo aragenda mubikurahe urumva ariko azi byo yababwiye azi byo bagaze azi nibiri muri notebook azi nibiri muri notebook yagomba gukora azi diskuru bavuganye azi task yabahaye Mwabagabo mwe none umunkundire twinjire mu mukino nyirizina mu minota 90 tugire icyo tuyivugaho icyo mwabonye muri iki kibuga cyane kubaye ikinyuranyo nubwo hari bimwe twari twagiye tugarukaho mu kanya Manchester United niyo yari yakiriye n'umukino ni Manchester United muri no myaka ya vuba Castar igowe bigaragara n'ekipe ya Liverpool kuko Liverpool nayo imaze imyaka nk'itanu itandatu iri mu bihe byayo byiza mu mikino 12 iheruka guza no makipe yombi United yaratsinzemo umukino umwe wonyine ariko by'umwihariko abafana bayo abakunzi ba Manchester United barafite igikomere cy'umwaka ushize barabyibuka oti babone ekipe yabo mu buryo bubabaje mu buryo busebeje itsindwa ibitego bitanu ku busa n'ikipe ya Liverpool uri buko mukino Pogba yinjiye mu kibuga kikozama kongera agasohoka n'abakunzi rero bayo bifuzaga kubona ikipe yabo isubiza itsinda yihanize ikipe ya Liverpool ariko batari babyizeye ari benshi cyane cyane ko ikipe ya United itatangiye neza ino sezo imikino nk'iyi ya Liverpool Manchester City ndavuga kuri Manchester United. Yego. Ni mikino niyo wabusamba. Urumva? Ugaragariza kugifite ijambo ryawe. Abantu babyumve neza bashaka gusobanura iki? Sibyo? Benshi batesezira tangiye ibibazo twari dufite birashize ntago ari byo. Kubaka ikipe nka Manchester United ukayisubiza ku gasongero kayo it is a process. Ariko iyi ni byiza n'uyu mukino kuri bo kubera ko wasoje waje kare kandi uza neza byibura bya ngombwa byo kubakiraho birahari byibura bya ngombwa byo kubakiraho umutoza yabizanye mu rugo nicyo kintu cyo kwishimira muri uyu mukino nicyo cyabatandukanyije kuko burya byo ni umusoro tirarire ntarongora inkumi aha bigusaba no kwirarira bigusaba no kwirenga bigusaba gusiba ibyo warurimo ibyo ari byo byose abafana batekerezaga ko kuza kongera kwifatira ku muntu wa Graza family bumvaga ko ariho bigeze kina mu yandi magambo niho kubabwira ngo mwatwishe mwatumaze sabo turibo bumvaga ariho bigeze ariko yuwe n'abatekinisiye ndashaka kuvuga bakinnyi imbere mu kibuga bumvaga ko hari uko ari buze kubigenza twebwe message tubafite uyu munsi no kuvuga ngo Yese mudushidikanye ariko mutwari twapfa ibyo gutangiraho birahari nawe ubekane start ubatangira urwo rugendo rubasubize kanane aho bahoza ariko baze niyi kandi mukino kubona icyo guhagurukiraho reka nguhe urugero hari ikipe yatangiye neza uko yigeze kubikora muri 2005 yitwa Arsenal trust me umukunzi nyawe wa Arsenal wahari ironde arakubwira ngo nzabibona twakinye na Tottenham nzabibona twakinye na Chelsea nzabibona ejo ndi mu byumweru bibiri twakinye na Manchester nzabibona mu kwezi kwa mbere nzabibona kuri Noheli you see kubera iki Bournemouth nyine ni biki byose ushobora kwitsina cyangwa se kugutsinda Brentford ni biki byari byose ariko se kwa Liverpool ni kugaragariza ishusho yawe nyayo niba uri umumankiniye niba wumva icyo iyo jezi ivuze niba uri muri process ubona ko umutoza atangiye yavuga ati process iratangiye ubwo bivuze babyumva kandi nibyo koko yatangiye so uyu mukino rero Manchester yabyumva guko Manchester yabyumva guko mujye kwa Liverpool ubo basaga n'abamaze gustabiliza ko wayamwe ducaho ariko byibura ubu ngubu barabonye amazi si yayandi trust me na papers azayikandagira cyangwa se n'abakira azabakira yikandagira kuko bagaragaje ko biteguye guhangana kuri urwo rwego rw'iyo mikino ingana uko nguko sibyo ariko still utubazo tukirimo n'ibiki tuzagenda tube expose buhoro buhoro mu yindi mikino buhoro buhoro mu yindi mikino kuko nanone twumvikane nta muntu ushobora gukina match nk'iriya nk'iy'abakunzi ba Manchester United baraye bakinnye umunsi ku wundi week in week out muri championnat ntago bibaho ntago bibaho aho ni niho wenda nshaka ko tuza kuza kugera turaza kugira umwanya waho turacyari kuri 1990
ikinyuranyo David cyabaye ikihe par rapport ya Manchester United twabonye ku munsi wa mbere Brighton yisanga OTK yatsindira twabonye jo muri Brentford iyandagaza itsinda ibitego bine ku busa kuri uyu mugoroba ikinyuranyo cyabaye ikihe cyatumye kuko nubwo turi kuvuga ngo ni Liverpool nibyo ni classico y'ubwongereza ariko nanone ku rundi ruhande wari umukino wa mbere Manchester United itsinze muri iyi sezo ku mugoroba ubona ari iki kintu cyakoze ikinyuranyo kugira ngo United yitware neza bo abantu bakurikiye guhera ku minota 90 ariko nabasubizaho inyuma gatoya muri ya aba nabakinnyi bakuru na international benshi turi mu mwaka w'igikombe cy'isi uyu ni umutoza mushya uriya bano bakinnyi nabo nabantu ntugire ngo ntibareba ntibakurikira kandi you don't doubt kirikalite yabari abakinnyi koko ntago byuka mu gitondo mu mukinnyi abe mubi buri gihe n'icyo duhura twin sister hari ibindi biba bikikije ku ruhande wenda umuntu yamenya bike cyangwa ibindi bikomeza kwihisha inyuma iyo yego aka kanya ntugire ngo abakinnyi ntibazo rugamba abafana barimo ko guhangana n'ubuyobozi bwabo iyo bita ni hoteli yitwa ya Lauri Manchester bagomba gukorera inama basanzwe bakorera iyo rumwe te ntage yamubwiye ko adatunguka kuri iyo hoteli kuko abafana bo bafite umujinya nta muntu bashaka kureba mwebwe kwanza mutsinze match byizishizwe nzisize sibyo icyo ni kimwe arafere zo mu kibuga tutumvikana hakabaho no abandi banyamerika tudashaka kubona hano wabonye ko ziriya match n'imyigaragaro yo yabaye n'amasaha abiri imbere y'umukino byari byinshi cyane kuko na protocole yo kwinjira kwa bakinnyi basanzwe binjira hari ukuntu bagiye babihindura ibyo byose ni build up y'umukino cyane cyane ko kuri ako kantu uvuga undi umuntu akagarutseho gato David ubushize abafana bari garagambije batuma no mukino utaba kuri inshuro na FA yavugaga ko cya Premier League ko mu gihe baza kubangamira umukino kubyo Klopp yasabageje ko umukino Liverpool yahabwa amanota byashoboka ko Manchester United yari kubona ibihano biremereye so byo biri clear kuva muri media yabari abapundit kugera ku bafana nta munyamerika dushaka kuba nabikurikirana neza ngira ngo ugiye kuri Salah Trif uri ya nine kavukire hariya urumva ngo niba arimo gusunika uhuwi wacu wavukiye aha guri no kipi ufite amafaranga ibyo kutubwira ngo wirirwa mu magare n'ibiki byose guri no kipi ntonyere nkwibutse ibintu nakubwiye uzagenda urebe uzayibeshya ibindi byose bazarwanire mu kibuga byange ariko ibijyanye no kwinjiza amafaranga ibyo byo abazakurikira n'imbarwa so e build up y'umukino rero iraze kubitana n'umutoza ibyo yabonye muri ya mikino ishize n'abantu babaye nkaho bamuhemukira niko nabyita akastari ari cya kindi twavugaga wowe Cristiano twakoranye ariko witwa Cristiano dukina na Brentford ibyo nkubonaho ntagara ibyo nshaka nje wenda gufata nko muri deri kapiteni naye guhariye ariko ibyo mbona nyuma hariya ntago mbona ibyo ngukeneyeho wewe uri luxury ndimo ndakureka nkavuga ni nkuyu nguyu bita abari kuri YouTube ngo wiciye mu ijambo David bo baragenda babona amashusho iningigaragambye ikomeye cyane ku munsi wejo imbere ya Trafford imbere ku mukino utangira kubereye mu nabasaza b'imyaka 2003 ntabwo bashobora kwemerera niba mbisha ka gacu tukubwira ndumva uyu musaza yazengurutse isi yose baravuga ati reba nk'uyu muntu asigaje nk'imyuka inga yo guhura ntabwo reka nkubwire aka kanya nkubwira aka kanya ubona kandi niko kuri ubufata uko yego sibyo ni ukuvuga ngo ntabwo uri busanga abafana ba Man City bashobora gukora bino bintu niyo yamara sezi eshatu nta kintu itwaye cyangwa enye biragoye kubera ko nibwo igitangira kubaka bange ibyo bamazemo imyaka 50 urimo urumva ariko abantu ukaso zababona sibyo abamakipe nka za Liverpool zababona kubera ko ni ibikipe bifite ikirenze umupira w'amaguru so wowe niyo mpamvu bakubwira bati ntabwo twebwe ntaga amateka yacu sibyo agurishwa ndetse nakazoza kacu ntaga aragatobwa urumura dutubira kazoza amateka yacu urimo yatwara mu kiranguzo n'amadeni ntago tubyemera naka kanya n'ababemenye na batandatu nabo barimo kugigirana ubu ntago byoroshye so iyo build up yose rero ni principe ikomeye ku mukinnyi ku mutoza
ku muntu wari wese by'umwihariko nawo bigakubitana na game ya Liverpool ni yindi yindi niwo mukino wa mbere ukomeye mu gihugu cy'Ubwongereza. So ariko byose byashingiye ku byemezo nyimo na byarashingiye ku byemezo by'uko one nyuma yo gutsinda na Brentford babonye yuko umutoza bakinana nawe atari wa wundi ntagari Mr. Smiley witwa Sosha wa wundi warenzagaho ntagari wa muviye winubaga akigendera uyu mwana wundi uvuga uti nasinya amasezerano hano nzi neza task integereje sindi bwemera umuntu numwe ko ari buyihagarara imbere sasa rero kasara aho binakomerera amakipe nk'aya ngaya abafite n'ubushobozi burara buguza undi mu defenseur kandi hari abandi bane burara buguza undi mu winga hari abandi batatu baraho burara buguza mu mediateur baba ari hariya kandi nabandi buzuyeho n'umukinyi yatangira kugira ubwoba kubera ko hari mentalite yari hari yuko iyi weekend turanganyije nashize twarahanyije cyangwa twaratsinzwe ariko none ndagaruka mu kibuga none ntagari iyo message hari ubu ngubu message harimo uko mura wa mediateur ubushize mwari bane yego hagiye babiri musigara musa nkaho mwitwa ko muri babiri cyangwa batatu kuri ubu hari yongeramo abandi batatu kandi no aho baba fast teamers David ageze kuri titre sibyo titre iravuga ngo Ten Hag abe nibye nitwirengagize ko abamaze kuzana sibyo yego ninjwe niba bari backbone ya success yagize ntago yazanye umukinnyi uje gusimbura turumvikana benshi baranatutswe se umuntu uvuye muri Eredivisie yazaga gukora icyaha ngaha twamubonye Martinez mu ndeshyo ye twamubonye Marasio mu ndeshyo ye twabonye twavuga ngo umurwayi w'umusaza bongeye makana ko urumva twamubonye nakongemako mubwo turanarebara line up uko bwo bagiye mu kibuga byemezo kubifata bishingiye no kuri ya mikino ibiri batitwayemo neza yari message y'umutoza kwanza nibo wandabibonaga kuri ubu ngubu ku makipe afite niyo mabona n'amakipe mato ya kera yabyangaga amakipe mato yose yarwanyije ikintu cy'itegeko rya Premier League ryemera abasimbura batanu kubera effective zabo nibo wanabibonaga buriya Liverpool yari ifite uburenganzira bwo bakinnyi batanu nk'andi makipe yose ariko arebaga ko benchi yabo iri pauvre iri wiki uri iki none akubera kubera bakinnyi muri Manchester warebaga iri hariya ariko kapiteni urage hanze umukinnyi w'ibigwi ibihe byose urage hanze kuri ubu ngo basingendera kucyo wakoze n'icyo wabaye cyo singendera kuri titre yawe ndagendera kucyo twumvikanye mu myitozo kuwabishyize mu bikorwa icyo cyonyine buriya ni statement itwara umukinnyi mu kibuga akajya mu kibuga gukora icyo umutoza ashaka umukinnyi uheraho ubundi message ikomeye ni icyemezo gikomeye ku mwentrainer ariko twabigarutseho cyane ko umwentrainer arangwa cyangwa mu manager arangwa no gufata ibyemezo yabifashe ntekereza ko hari igihe critique none azari kuba ari ibindi kuko harimo nk'abihuta mu magambo nkaba Pierce Morgan bari bamaze kumucamo kabiri mbere y'uko umukino utangira ati uyu muntu ni umusazi ariko hari kintu n'umugabo gikomeye akomezaga yitsaho avuga ati ntago mbona ko ibyo muba mwatanze reka ne kubara ko gutsindwa n'ikipe ya Brentford ndaza kubisuzugura cyangwa gutsindwa n'ikipe ya Brighton ariko icyo nifuza muri mwe icyo mbona ko cyo guhangana kugira ngo mutsinge mwahangana sinyibona wagitanze ni imaje nk'iyi umwana Marasia hari foto yazengurutse isi mwaba ati ndi tayari ewana uraza wese gucangaha ndamucamo kabiri iki nicyo kintu umwentrainer aba yifuza nicyo umufana aba yifuza niyo mpamvu ubona nk'umuntu nka Martinez nibyo hari imipira yagiye akuramo hari aho igitego yari akitede abavijira mu minota ya nyuma sinjya mubyibuka kuko attention Liverpool yatsinzwe ariko iminota ya nyuma Liverpool yapushije tunabona kinota Castar ishobora kuba yaritwara ariko byibuze kubona determination muri aba basore mukanya twarebaga line up uko babanje mu kibuga ku mpande zombi kasa dufashe noneho rero turebe noneho ubwo twiringagize ibyo bindi byo hanze y'ikibuga twiringagize amantesida yandi yabanje mbere hari uku nguku noneho rero mu bamaze kubarinya mu kibuga Deheya mwizam imbere yari Marasia Martinez Varane na Diego Dalo bwaro bwa mbere bahagararanye no defense mu kibuga mu mukino w'amarushanwa McTominay na Musantinel ariko iruhande rwe hari Eriksen imbere ye gato Bruno Fernandes irangagiza inguni imwe Sancho gaheza indi nguni Rashford
akaba nawe araho ngaho ashaka ibitego. Mu gikorwa n'ikipe ya Liverpool uko bigaragara Arsène Becker yarari mu izamu, Trent Alexander-Arnold na mugenzi we Robertson bari bari inyuma, mu gihe Joe Gomez na Virgil van Dijk nibo bazima bari bahari, nta n'indi choice yarafite yagombaga kubabanzanyamo. Kapteni we Henderson, James Milner na n'umuhungu wabo niko namwita Sina Petit Frere, kuko umuntu umwe imyaka geze mu hafi muri 20 buryo bari umuhungu wawe Elliot abafasha, mu gihe imbere ya Roberto Firmino, Mohamed Salah na Luis Diaz uyu munya Colombia. Itandukaniro rero nakomeje kugenda mbibazaho, aba 11 buryo mwamaze kugera mu kibuga, mumaze kujya muri iri rectangle bamaze gufunga, ninga kwa kunavuga ngo mugeze muri ringi, nimba icyo baguhaye imbere bakigwa niho cyo baguhaye igikurikiyo nuko none ubushobozi bwa nyahanga. Manchester United tubona pressing iri ku rwego rwo hejuru, yanaje kwifasha kubyara umusaruro. Ha, urakoze cyane, urakoze cyane. Reka duhere kuri selection. Yego. Ubundi mu rwambariro rwa Manchester United. Ni David De Gea, ni Captain Maguire, ni Cristiano Ronaldo na Fernandez. Ubu niwe barusha abandi bwebwe. Abari deri. Leaders. Muri abo ngabo ufite experience kubareza ya hariya ni Cristiano Ronaldo. Undi wakageze cyavuga ni Captain. Muri abo bari deri tuvuze. Nibo yicaje asigarana babiri. Turumvikana. Arangije iruhande rwa hariya abandi bose basigaye. Afata umukinnyi ntekereza ko ariwe bari mukuru mu kibuga witwa Eriksen. Iri joro. Azi Premier League cyane. Baraziranye, aramuzi, azi ibyo yamubwiye. Arangije afata umuntu mu bari basigaye ubarusha kuba yaratsinze byinshi witwa Varane. Bari bose barimo hariya, nta watsinze byinshi kurenza Varane. Sibyo. Atagira ikizere kuri match ya mbere. Aramuzanye amushyize hariya inyuma. Abandi bose tuvugishije ukuri n'abasore bagifite ibyo gutanga, cyane cyane byitwa imbaduko. Ni bato, ni bato. Turabyumvikana. Ntangiye ngwera kuko leadership yari yubakitse, ngira noneho kuri technique abafite byinshi byo gutanga. Sasa sir, nta Eriksen yirukanse ibirometero nk'ibyo Rashford yirukanse. Sinacyo yarashinzwe. Ariko mu mukino w'ubusatirizi bw'imbere twongeye kubona umuntu witwa Fernandez wahundi wo mu kwambere, kubera ko afite ubwinyagamburiro, nta gitutu cya Cristiano abone iruhande rwe. Arabwira chance abwire na Rashford baramwumvira. Abasore nimugoroba bari biteguye kwirukanka bakarenga ni wabo. Nimugoroba. Yego. For me abangaye bangaye bagire nibiki kuva yava mu Budage agarutse mu Bwongereza, iyi niyo match nabonye sha Jadon waguzwe miliyoni zingana kuri iyi. Iminota yahawe ikoresheje neza. Ikintu nimenye yananiwe bigaragara. Yego. Arasimburwa. Now tujya ku ruhande rw'ikipe ya Liverpool. Ku ruhande rw'ikipe ya Liverpool, Jarik dukunze kuvuga no kubigaruka kuri iyi plateau. Dimwe n'abantu ntitubyumvikane n'abantu. Ariko abantu se zirangiye birukankaga ku bikombe bine. Abantu bamaze imyaka itanu bari ku gasongero. Abantu tubona binjira mu mwaka akinjiramo babiri, ariko ibintu byo kuri Genesis squad yabo kikaba ikibazo. This time batangiye no gusohora bahereye ku nkingi zabo za mwamba. Abantu turimo tubona birukanka bakinira ibihugu byabo uko bagenda baza. Aba bantu Premier League nyuma yaho ikiruhuko kitabaye ameza abiri nk'uko bisanzwe kikaba ukwezi kumwe, bishobora kuza kuba ibibazo. No wonder na nyuma ya pre-season. Liverpool ifite ibihanganye byinshi muri Firmino. Batangiye no kugira ikibazo cya selection. Sibyo? Kiriho ni kikwereka ngo ni continuity n'ibirimo bitangiye kuza. Niyo mpamvu umukunzi wa Liverpool yizi neza arimo ararekarama ko bagura. Arabizi ko hari abananiwe kuri urwo ruhande.
niho rero wisanga bidakunze kuba iruhande rwa Virgil hari Gomez ukisanga basore definition ya fatigue ku mukino wa football iri muri Trent ikaba ku muntu witwa Robertson hakaba ikizere Klopp agirira abasore babiri b'ubwongereza cyane kare kare mu bwongereza bamuhaye byose ariko ni mugoroba batangiye kumwereka ko nabo byatangira kubafata nka shora ya kabiri niba hari abandi babasimbura amarezo ma ntabahari ndavuga Captain Henderson na Milner hakaba umuntu witwa Firmino franchement parlant impamvu ari hanze sinzongera kuyibaza nayibonye ni mugoroba ibihe byiza bisa nkaho atangiye kubitsa inyuma ye sibyo so icyabaye ni kihe uburyo umupira ukinwa kwa Liverpool barawugumana bakawukwima ibyo yarabyiteguye ikipe acceptance to suffer nicyo kintu Manchester United yari ifite nimugoroba ko batari buze kurivariza n'ikipe ya Liverpool n'ikimenyemenyi cyari gitego kimwe kubusa ariko wajya kureba bya bino possession ugasanga Liverpool ni 70-30 cyane ariko umuntu yarabize ngo nitwitwe ngo tugiye kubacanaho umuriro nabo ntago batuva mu nzara c'est ce qui s'est passé turavunika turwana no kwaka abantu umupira twiteguye guhangana nabo nitujye amarwe tukabaca muri humwe nabe inyuma yabo sishyashya igitego kimwe mu gice cya mbere igitego kimwe mu gice cya nekereza ko ishobora kuba yabaye ni mpamvu yavuze ati nkeneye urubyiruko imbere nkeneye umuntu voilà uri buze kubasha kwirukanka uri buze kubasha gupresa voilà so statistique nkuko bivuga Castal tuba tugenda tureba impande zose ni 70-30 ariko ni shot on target enye kuri eshanu kandi minota ya nyuma Liverpool asaga nka United yasubiye inyuma ni shot of target enye kuri eshanu urumva wajya kureba nk'amakoroneri niyo mu minota ya nyuma yaje kugera harazamuka ariko nayo nta kicyo cyari kinini gusa ibyo byose ugiye kureba ku nyuma bari yegeranye bitandukanira ku kintu cyitwa kwiharira umupira mu kibuga Liverpool yagumanye kurugero rwa 70% urakoze yagumanye kurugero rwa 70% ariko bizabikorwa bigusha ku gitego byahe gitego cyaturuka biregeranye birafarenda kungana tiva donc niho hahandi rero nahere mvuga nti mu byukuri Erik ten Hag yamize umuntu witwa Klopp ni game plan yes game plan yamumize pe yemera atoranya abasore be ahereye kubemerera kumukorera ibyo bashaka ibyo bashaka apana baba bari mu kibuga bumva bakora ibyo bo bashaka ibyo ni ibintu bibiri bitandukanye so elas sinzi niba mubibona mu buryo bwagutse muri iyi minsi aya mazina byibushye cyangwa se abakinnyi bakwiyumva nk'aho ari bakuru mu maclub amaclub menshi ntacyo bakeneye amaclub menshi ntarimo bakunda noneze kugeza ubu ngubu si ngo Cristiano pe norajya yes urumva amaclub menshi ntacyo bakubwiye ariko sino kuvuga ngo umukinnyi wundi mukuru mwizina cyangwa umukinnyi mukozi mu bigwi niki erega haraho buryo binasaba ngo turaza kuguhariba ariko tuzi kuri game changer yego ese wende ibyo bihe nago wabisize inyuma kuko nibyo nabonye nka Samir Nasri yagarutse abenshi du consommer wende zo za Canal Plus na za Super Sport kuri Nasri kumugora avuze ati no yabwira ku munyamakuru ati Ronaldo numwe mu bakinnyi muri kino kinyejana babayeho bakomeye tutagira icyo kuro ni iki ariko se Cristiano Ronaldo wa none aha ni Cristiano Ronaldo wa 2017 muri Real Madrid wa 2013 muri Real Madrid kuko baraza kwemera kuri ba Casemiro ba Toni Kroos ba Luka Modric ba Safaring ariko bavuge bati attention umupira wagiye imbere nka kuri ya Sancho ugiye imbere aragukuramo umwuka ibyo bihese aracyabifite none aha ngaha mu kibuga hakintu nagarutse umubwira nti mu kino cyanorereje n'umutoza niyo byemeze no kubifata ariko afite nahera kuri ayo mazina yashyize mu kibuga kuri match ya iheruka ya Brentford urakoze cyane so football ya none rero aho yageze ubu ngubu mu Burayi ni football ya Neymar wiyima ibirori afite ubushobozi bwose akajya kugutsinda ibitego bitanu yatanze na assist esheshatu ni football ya Messi ufata penalty akayihara mose Neymar uvuga ngo ariko ngeze ahantu ekipe koko Franco Maichari kavuga ngo nkwiye kuba ngurishwa ngo ngenda ndi ikibazo hano hantu nta kintu nyishoboye ni football ya Benzema watanze ibwirizwa ngo nge niba mbaye kapiteni wa mbere dore nyusigaye ahangaha yego iminsi umunsi umwe mu minsi irindwi buri cyumweru iyi kipe yose izagira iyiwanjye mbakira iwanjye niryo bwirizwa riri Madrid ubu
Ni football yaho mu kuba kizigeze mu kuyobora ntagaru kuvuga menshi no kuvuga ngo nakoze ngurate statistique zawe ndi imbere umukuru nuca bugufu bu akayobora abandi agakora iyo ministere kuko football yagenda irushaho kuba travail d'équipe ubu burumwe yatsinda oya tubona ko utegura neza ubara neza ibintu bye ushora kuburiri rugatwara igikombe amakipe bigugu mu Faransa n'amazi ufite igitego bukirava ku baratero kirava ku bakinyi bo hagati barutahizamu ndetse barenda no kubinganya kuki tutakibona rutahizamu bitego 30 ni bangahe kwise usanga rumwe cyangwa babiri ni bangahe kwise burumwe rugarira burumwe ratsinda okay gasta kuko tuzagenda tubigarukaho season ndende n'umwanya kuganaho ni muremure ariko iga mu plan irakozwe David kumugoroba Erik ten Hag asotse mu kibuga yemye n'amanota 3 ariko se noneho ni ye message abantu bakuramo ni Man United twavuga ngo byazutse byafasha umurongo n'indi mikino iri buze kumworohera kwa Nshena cyangwa se nuko ari wa mukino nyine wakanguye adrenaline buri muntu wari wese ikazamuka akavuga ati uko bigenda kose ntago turi buze kuvama n'ikiye kintu yakubakiye gute kuri ino ntsinzi kugira ngo ariko n'imikino ikurikiyeho duhereye kuri Soton kuri wa gatandatu yancene none watangire kubona amanota bo kuba mubanjirije bagiraga ibihe biri hasi no hejuru bakani match imwe ibutaha babakirinyo kababura ariko byose n'undi byaterwaga n'iki na dressing room byaterwaga ni niza titi duryo ziba on and off byaterwaga ndetse na squad y'abakinyi bamwe bumva ko bari muri zone nyine bafite comfort nyinshi kuri ubu ngubu hari indi statement nabonye hari ijyana naho biragaragara ko nkomo bakinye 11 bazajya bakina muri iki kibuga iyo window ni irangira hafi kimwe cya kabiri nabi bagomba kuba bumva uwe kuko ntabwo akifuza guha umukino umwe ngo guhumeka kwe ngo nokubera ko yari runaka nta nubwo yifuza kumwe yiboka yuko agomba gukina uko byamera kose kuko naka kanya imibare irimo twereka amakosa menshi cyane wo bita Bruno Fernandes arimo arakora yo gutakaza imipira aho hatangiye no kuzamo bamwe batangiye no kumushidikanya bavuga bati urakomeza gutakaza imipira uri Bruno Fernandes ariko ikimenyetso wabonye mu kibuga nuko Ten Hag yafashe icyemezo ko kufuro tongera kuzegera zabonye nyirazo koroner zifite banyirazo so no kuvuga ngo ba minimize playmaking role yawe ariko uracyakora byinshi bitari ngombwa ku mutinyi ntugire ngo bo ntibabona yaba ari myugariro nk'ubu ngubu niba Eric baye yigendeye navuga ko arimo gusezera abagenzi be ari mu nzira igana Marseille uri kapitene ari Maguire ni foto yawe iri hari itrendinga burumwe aravuga ngo ngo ibibazo bya Man United byose byibereye kuri bench oya bavuze ngo ba ari Maguire ikintu gikomeye Eric ten Hag yakoze yamuboneye umwanya umukwiri mu Manchester iyo ni defer icyo ni kimenyetso kifite icyo kivuze kuri we nka kapitene icyo ni kimenyetso gifite icyo kivuze kuri we witwa batazana mwibagirwa witwa Victor Lindelof urumva ndetse ku mukino wa Varane uvuga uti sinshobora kurekura hano mu byukuri no kuvuga ngo nka squad yose muri rusange nta muntu uzemererwa guhumeka kuko azavuga ati umwanya wanjye ndawutakaza ijoro rimwe kongera kubona birabe intambara urumva kuko naho ngatuvugira aha iryo sokoreraza kongerwa amabande no guhera ku muzamu kuba bavuga ko ari we mukino ugiye gukurikira iki rero kirabanza gusa nkaho kizana competition muri club ndani kuko buriya kasare urabizi neza yuko buriya competition mu myitozo y'imyanya buriya no mu kibuga itangareza rita nziza urabyumva itangareza rita nziza iyo umukinnyi yabonye ko umudublire we buri gihe ari umuntu ujyamo kabona nawe wa wundi wavunitse baramukumbuye
wa mukinyi hari ikintu kigabanuka muri we cya competition ukumva kuri ya mwanya ugomba guhatanirwa. So the quality igomba kuba iyinjira iza isunika ihari niko wubaka ikipe. Apana kuza nicyo bita ngo ni squad players. So uno mutoza rero ni umutoza Sezeyo ntago tuzi kizagenda. Nago burya nanone namara imyaka myinshi ibintu bitagenda neza ngo umugoro umwe biturune kuri gamemo. No. Gusa nuko buyinga cyangwa nukumva filozofa keneye. Kandi nawo kwibuka ko uko ukinye match nk'ya Liverpool niko Southampton ugomba kuyikina. Nicyo amakipe manini asaba. Intsinzi yabonetse abantu bishimye ariko Southampton ramuka wongi kuko byajyaga bibahura kuri David cyane icyo kintu kukigarukaho. Manchester tukayibona itsinda City, tukayibona yatsinda Liverpool, tukayibona ishobora gutsinda za Arsenal ariko bugacya ugasanga za Crystal Palace, za Aston Villa zairebye mu maso zongeze bisubije rudubi. Kuri aba bakimuvuze rero ndashaka ino minota mike isigaye tuza kuba tuyayeho gato kuri no mukino ikipe ya Liverpool kuko nayo ibintu ntago bimeze neza. Abantu ejo baravuga Kasaruti niba tsino no mukino icyo gitutu n'icyo gihunga cyarabakivuyeho. Ariko bararamuka bavuye uti badatsinze abantu baratangira kugira impungenge zikomeye kuri no kipe ya Liverpool twabaraga mu batayito contenders. Ariko dusoza kuri United kuri abo bakinnyi mbere y'uko umukino utangira deja uyu munya Brazil bamwerekanaga muri stade. Ee ntago ari umukinnyi buri muntu abaza atari ko uriya waje nindi. Ntago yari Marasia, ntago ari Martinez, cyobero cyose twabagomba sibyo. Ndi mushyashya waje yarya nindi, oya Eriksen wenda we bari bamuzi. Uyu ntago ari umukinnyi ubaza ngo ese waje nindi muzi icyo ari cyo. Hari ibigwi bye, hari n'ikimukurikiye. Nawe kandi nubaze muri Manchester United hari icyo yitezweho gikomeye. Ku mugoroba rero uyu munya Brazil Casemiro yerekanaga imbere ya stade yuzuye ya Old Trafford. Byiza kuri we, byanabaye byiza aho yari muri box abona abaje gukinana nabo bahangana kandi bitwara neza batsinda ibitego bibiri kuri kimwe. Casemiro kwa kundi uvuga uti hari umuntu waje mushyashya ubuko biri nka McTominay niba yakoraga amasaha 10 muri 28 yo ku munsi arongeraho amake wenda biri cyangane. Niba ashaka kuba ari umukingo ubanza muri Manchester bitaba ibyo agacika intege. Nta gahunda hano hari umugabo ari akagabo hano hari abagabo bafite amakuru buriya niba abantu batarana bisobanukirwa neza bamenye neza yuko iyo bita Twitter kubera ko update ziba zoroshye mbere yuko za Daily Mail zijya kuguhereza details ibintu byose abantu basigaye bafite amakuru benshi cyane muri aba bari reliable. Aha kubwira ngo amakuru niboneye nuko Casemiro ari bwerekanwe imbere y'umukino ibyo bintu akabivuga mu gitondo nimugoroba byagera ukabona birabaye umuntu akazaga gadirine ko naboye gatunwe nti Eric Bayer marasezera abagenzi be aragiye. So uno mugabo Casemiro iri ntagare zina nko kubivuze turi butindeho bamwe introduce are nko babikoreye Varane ngira ngo no kuza kwenshi barabizi neza yuko na Real ubwayo ntubira cyamusezera kubareba imboga nkoranyambaga zayo bamushimira harimo ibintu bibiri byagaragaye n'icyubahiro Real yagombye uno mukinnyi wabo wari umukinnyi wabo koko Castan nta kindi Perez yamubwiye ati tukugomba icyubahiro cyaho wa decide icyo kineye ntitubitindeho kuko ntacyo taduhaye nati ndashaka iyo challenge nshya nta kindi. So nguwo kuri Manchester United n'ikintu cya mbere cyanarakaje abantu kurushaho. ugiye wumva ukurikira ibintu urumva ntago twari tuzi ko United yagura umukinnyi mu minsi 3 koko ubundi twara window yose inegosiye umukinnyi umwe n'indege bakazitegaye. Ikindi uburyo simbuka ukava ku cyemezo cyaho wari wirukanye umukinnyi witwa Rabio bugacya mu gitondo kajya kuri Casemiro izo shanjoma nazo uhita uzumva. So uyu ni umukinnyi waje hariya amakuru agezweho kano kanya nubundi barimo gutwitinga nuko ubita Scott McTominay baramutiza gahunda hari nuko bafite gahunda yabamo yamutiza
ku buryo n'abakinnyi Manchester bose benshi benshi banakina mu hari hagati bishimiye no mu Brazil kuko bazi neza rora giye kubakorera gusa kumutiza so umukinnyi ukenewe n'imikino na competition zihari ngaye kumutiza kubera ko uyu mukinnyi ayo Scotland se ari qualification ifite ku Diamond ikintu gihari nuko yaramubonye ikintu cyonyine ngo yabonye muri Scott McTominay ni energize ariko ibijyanye n'umupira ntagahura nibyo uyu mutoza atekereza nta mubonamo ku offensive midfielder nta mubonamo kuba holding bowler ntagakeneye zagabarize rwana ndashaka umukino ntwarira umupira ukure hari erega baheruka kuri Frank De Jong yarazi icyo ashaka gukina hari impamvu Eriksen yamwicaje inyuma ya Bruno Fernandes uri mu ruhande byibuze umupira utangire mutawujugunye ntago ushaka iyo roreye instire za nagukandagiye na ibyo ntagabye ari ibyi sibyo mu Baholandi David uzi information duhaye amakuru avayinye ni sinye ivuga ko yabataku atagukeneye no kugira ngo nubwo kugutiza niyo wenda sorti yoroshye none ayishoboka ariko kuri Scott ntago mbone yabasotse ari kuvanga Kazimira araje n'ubu Kazimira kuza kwiba arabizi neza yuko byanze bikunze azagereterina na Fred mugenzi we bavugura urimi rumwe na Martinez ubari inyuma ko bose bakomoka mu muri langage zishobora kuvuga kimwe ndetse na Varane uhura n'ikisipanyoro nawe yiza ari hari Arakoze cyane rero David dushimire mwese mukomeje kugenda mudukurikira banarimo abafatanyabikorwa bacu bakomeye cyane bitwa Kinazi Cassava Plant sasita zigiye kugera burya n'umwanya mwiza wo kuba wafata ifunguro rya Kinazi ukaba warimira ukaba waba uziko uriye neza kuri uyu munsi kiro ni 900 mu gihugu hose nuze kuza kuyarenza ari nako kandi nkubwira ko baby steps ni pampers nziza wagakwikwambika umwana wawe niba ushaka kumurinda ibibazo byo kuba yaya bavuka amayasha cyangwa se kuba yaba umwana atameze neza baby steps uru ruganda bajya kurwubaka bajya gutangira gukora zino pampers ntabwo ari ubucuruzi ahubwo ni kugira ngo abana bacu bakure neza niyo moto yabari bavuga bati we care for the health growth of our babies ari ubucuruzi baby steps ntabwo ari byo turimo abadukurikira ndabona muri benshi cyane turanabashimira kandi n'abandi bagenda bazi bakitwibutsa ko bitari byamira neza babirimo bavandimwe ubongiye bazamuka arasubira hariya turizera ko biraza kuza kumera neza kandi ku mugoroba ikiganiro munaza kuza kongera kugikurikira mu masaha ya saa 5 z'ijoro hano kuri 95 n'ibice bitatu iyi minota 10 reka turihe Liverpool Castar imikino itatu amanota 9 nabira hari ku makipe abiri twabaraga karaza kuza gutangira nk'amafarasi abiri n'ubundi asiganwa yonyine haracyari kare ntabwo amanota 9 ku 9 sezishize wa musaza yitwa ngo iki Santos yitwa none Espirito Santo niyo yari afite na Tottenham Hotspur ariko ntabwo yamujije ko atanasoje umwaka 2021 bari bamwirukanye ntarirarenga ariko performance z'ikipe ya Liverpool zatera impungenge bikomeye mu kunzu ikipe ya Liverpool urabona ku bwawe biri gupfira he kuri iyi groupe y'uyu mudagi Jurgen Klopp icya mbere ntagire umukunzi wa Liverpool ugira impungenge ko basubiye muri bya bihe byaho bategerezaga Premier League imyaka 20 oya sibyo yego ahubwo bibone nk'abarenze ibyo bihe bakaba bari ku gasongero challenge Liverpool imihura nazo ubu ngubu niza bari ku gasongero ibi ntabwo ari ibibazo by'ikipe kugira ngo ugere ku gasongero bigusaba abakinnyi bakugezayo baba ari kuri urwo rwego kugeza ubu uretse ikipe imwe ku isi yitwa Manchester City ishobora kugura abantu babiri kuri buri mwanya ubwo nayo mbona atari uko bikimeze nayo natangiye kubona igura n'abato ntabwo gifite ikibazo cyo kugura umukinnyi muri Anderlecht kera siko byahoze urumva ariko ubundi kugumba ku gasongero ikibisobanura uri nko mu Bwongereza bakagombye kuba ufite abakinnyi babiri bo kuri urwo rwego kuri buri mwanya Liverpool yo ntigeze bastire akaba ariyo mpamvu icyabaye ari sur exploitation kubyaza umusaruro w'ikirenga itsinda rito ry'abantu bakora ibyo umutoza wabo w'umuhanga bumvikana yego David ati aba bantu ibyo muvuga byose ni abantu ntago ari ibisimba n'umubiri w'umuntu bangaje
na maraso y'umuntu n'ubwonko bw'umuntu buba angaje bigeraho ngaho sinye zitukura ugatangira kuzibona Liverpool imirabona sinye zitukura iyo ku munsi wa gatatu umutoza ku bakinnyi 11 yakifuje mu kibuga babanza mu nibyo nshaka kuvuga afite bane batanu abandi bari kumwe na muganga siyo situation umutoza yakwifuje ariko izo ni ingaruka zazabyishimo byinshi mwebwe abafana mubitse mu mitima yanyu ababihaga cyagihe barimo bavunika basanga baganga nicyo bisobanuye icyo gihe rero cyakabaye ku ikipe ya Liverpool ari nacyo kitabaye muri iyi sezo buriya Liverpool nyuma ya sezo imeze kuriya nyuma y'imyaka 5 ku gasongero yari ikipe yari bugure nk'abakinnyi batandatu bo ku rwego rw'isa bo bita world class players class 1 or class 2 ntago byabaye kuko amafaranga siko yabyemeye cyangwa se sukiri manager ntago ariyo management model yo kwa Liverpool na bari abanyamerika yego icyabo nuko kugura igihangange cya miliyoni 80% kubera ko ari cyo kemeye aho ngaho ubundi ruhande rwa bakashyira batoya ba ntago bya gutangaza Liverpool nko mu kwezi kwa mbere yinjijemo nk'umukino wa world class ariko si ya kipe igenda igura umurundo process yo kwibaka igenda ifata umwanya ntago bafite ubushobozi bwo gusubiza ibibazo bafite ku kanya nka city ariko babasha kuyikurikira mu kugenda baba pasia ikintu gihari nta n'ikibazo kiremereye gihari no kuvuga ngo amakipe abari hejuru agira cycles zitandukanye yego aho bitangira gusa nkaho bimanuka ariko burya biterwa n'ubuyobozi bwa ekipe mu buhanga bwo kwantisipa ibyo bintu kuko mu bintu binahari nuko ushobora no gutwara ibikombe bibiri byikurikiranya ukongera ukaburamo gatoya ukagaruka none utwara bitatu byikurikiranya ibyo ni bisanzwe turabimenyereye so aka kanya hari ibintu bikomeye cyane none biba mu makipe ahora kuri top Jarike witondera ni ikintu klo ntuza yaganiriye urimo Pep Guardiola avuga ati niba ari ikintu cya mbere kitugora twebwe nk'abatoza nukongera ku motive wa mukinnyi witwaye neza kugaruka ngo yongere yitware neza rimwe na rimwe rero uwo mukinnyi umumotiva gute umumotiva ari kumwongereyemo competition akanabona ko ikipe ifite ambition kurusha na sezishize yego nunareba rero abakinnyi nka Liverpool binjiye nk'uko Castari yabikubwiraga yahisemo kwinjira muri jeunesse cyane y'amaprofile tutanaza benshi sibyo uretse Nunez wacishijemo kubera ko yabonaga ko bagomba kureponda kwigenda rya Sadio Mane ariko buriya nta zindi ntuza zongiyemo cyane zigaragara Fabio na muto du profile nkubwira duto duto noneho ntimwibagirwe yuko iyo meto kind of football uyu Klopp akina iraremereye turakubwira abakinnyi bafite za 28-29 bayikinnye igihe kitari gito aba bakinnyi ba Liverpool rega buriya iyi jeunesse mubashya irimo ariko mu bazanzwe 11 abanzamo mwae na je abiri muri 27-28 nubireba iki ni ikintu bakoze sezo zitari munsi y'enyeshanu ntugire ngo rero umubiri ntutangira kukubwira uti wabayo ndetse gato ibyo birashoboka ari kindi reka uri mu gifite ijambo bihuriranye wenda nino graphique abantu barimo kubura kugagarura Sadio Mane kumurekura David kuri Liverpool sofa umuntu yavuga ko abasanseri kugaragara ntago wabura kutayivuga sanagaragara ntago wabura kutayivuga kubera ko nawe kubwiye ngo hari imikinire bari bamaze gukreya ku mpande zabo yaba ari uburyo undafite urwo ibumoso rimwe na rimwe nabona bataka abo bari batangiye no gusubira inyuma rimwe na rimwe bitwa ba Firmino bikangombwa ko aba basore bo kipi yo myanya rimwe na rimwe bagakina ama false number 9 ariko bitego ari naho Sadio ari makino ariho kintu ubu ngubu kuko nk'ubu ngubu na wona muri Bayern Munich ashobora kudakora rekora nk'iza Robert wagiye ariko insinzi za Bayern Munich nta nubwo biboka ko Robert Lewandowski adahari kuko yaragezeho akora rekoroze ariko ikipe ibona insinzi zayo so ukuri guhari nuko bashobora kuzabibona buhoro buhoro gusa imikinire ya Klopp na football ya Liverpool iravunanye isaba abantu baba bari fresh cyane kurushaho ariko none uwibuke ko asanzwe afite n'abakinnyi bigirira imvune aha niho twari dukwiye kuba tubona bakayita wahi uyo bita ngo ni Alcantara turabizi ko yacishagamo no muri Liverpool na ko muri Bayern akavunika iyi ni football y'abongereza ku myaka y'30 Matip urumva Matip ni ibisanzwe Konate nawe yagiye niba unabibona urabona ku bahene no uyu Robertson na ba Trent na abantu ubona yuko ni ntasimburwa hariya ari nayo mpamvu ubona ko hagati y'ubu
kugera ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 9 haramutse aciyemo indi defeat imwe cyangwa kunganya kumwe Liverpool yarabayimukiye mu cyo bita ngo ne crisis mode kugeza ubu ntakiraba gihambaye kuko nasezo kuyitangira match ebyiri eshatu bitagenze neza ntibe gukura ko dishobora kuzahinduka okay urakoze cyane rero n'abavandimwe kuri no match ya Liverpool n'ikipe ya Manchester United umunsi wa gatatu warangiye urutonde ni urufite